Sobanura leta nari gushingira. Nibyo nari nkikubwira. Imbe tukishyura 75%, nawe ukishyuraho 25%. Ubwishingizi bwawe bukaba 100% bihura n'iyo kontara yawe y'imyaka 2 n'amezi 8. Yego. Kuko biba bisaba ko dukora ubwishingizi ko usimbuye tukabugushyiraho kubera ko muba mutitiranwa. Kandi ugiye gukomereza kuri contract yiwe. Yego. Ubwo rero sinzi niba ayo witangira 25% aba ari 18,600. Ubusanzwe atangirwa hano iwacu muri comptabilité, comptable wacu niwe ubishinzwe, bakajya kukwishyurira akakuzanira souche. Dore ni ngewe bayiha, ziba zirenkeye mu makontara yanyu. Ubwo rero wambwira niba wayabona, nkakwereka icyo nagufasha, nkakubwira n'utundi tudokima waza witwaje witeguye gusinya contract yawe, ukamurikirwa stock, ejo watangira akazi. Nkaza ayo mafaranga nyafite se cyangwa nkayishyura vuba? Ubundi wakagombye no kuba wahageze, nuko ubimenye wenda amasaha yagiye, ariko wakagombye kuba wahageze kimwe n'aba bashoferi bandi bo bagiye hano saa 2. Urumva ariko comptable yagiye kubishyurira. Nakubazaga niba rero wagira gute wayabona nkagufasha. Yaboneka? Nayabona, nta kibazo. None se? Okay. Ikintu ugiye gukora rero, ugiye gutegura fotokopi ebyiri kuri diplôme yawe, fotokopi ebyiri Ese kuri diplôme ID musaba yawe. niyo ariyo yose? Sorry? Musaba diplôme iyo ariyo yose, nta kibazo? Ya, nta kibazo, niyo yaba ari iya A2, nta problème. Wowe ufite iyihe? Njyewe mfite licence. Okay, nta kibazo. Ubwo iyo ufite niyo wakoraho kopi ebyiri. Ugakora kopi ebyiri ku rangamuntu yawe, kopi ebyiri ukazana n'amafoto abiri magufi ya pasiporo, byiraza ubyitwaje. Ikindi ugiye gukora, ugiye kunkorera umwirondoro ugizwe n'amazina yawe yombi, ay'ababyeyi bawe, nimero y'irangamuntu yawe n'aho wayifatiye, itariki y'amavuko yawe na niveau d'études yawe. Binyorereze nonaha kuri SMS kugira ngo nkutegurire fomu ya kontara yawe. Buryo n'umuyobozi w'ejo ambajije niba twabonye storekeeper mushya usimbura Sandrine, bitaba kumubwira ku magambo gusa, nagira icyo mwereka. Ikindi, umwirondoro wanjye ndahita nkuforwardingira comptable, musabe ko nawe yakwishyurira. Ubwo ni ukuvuga ngo ndahita nguha nimero ze muvugane. Mubwire uti: "Nyuma nazo nta nimero zanyu, nifuzaga kubagezaho amafaranga nanjye mukanyishyurira ibijyanye n'ubwishingizi." Ariko nakubaza niba uri ku kazi, bien sûr uramubwira ko wari wahageze, noneho nkagutuma kujya kuzana document kugira ngo atabona ko ndi kugufasha udahari. Rapide, tunyohereze uwo mwirondoro wawe, utegure n'izo kopi, witeguye kuza hano ku kazi. Yego. Sha, muri abajura gusa. Uri imbwa wa mugabo we. Ndi imbwa nk'ako ntarewe mbwakazi. Uri imbwa mbi wa mabyi we. Abantu babuze akazi, mwirwa mutwika umutwe kuri telefone. Ikigoryi gusa. Kijura gusa.